ubu nagira ngo ntarakomeza mbanze mbabaze Ikinyarwanda muracyumva neza nishaka nikomereza Ikinyarwanda ndabizi ko harimo abo biri bugore ariko ndagenda mvanga n'indimi zindi z'amahanga hari izindi tuzi buke buke ntabwo nzi Igispanish ariko Igifaransa ndagerageza Igifaransa numva ikirimo ibyo nshaka mpitamo Igifaransa kijyanye n'ibyo nshaka ndacyumva ibyo ntashaka nkirengagiza bigahita simbyumve sinzi uwabigishije Bizimana ninde wigishije aba bana Ikinyarwanda kuko Ikinyarwanda usibye mwebwe hari n'abakuru batakizi ariko amahirwe yanyu nuko yo kuri mwe nuko muracyari bato mushatse gufata mufata vuba ariko abakuru bari hafi kungana nanjye iyo batazi Ikinyarwanda pe urahenda ukavuga ugasubiramo ariko muzabashyireho porogaramu rwose bajye bagira ndetse porogaramu yigisha Ikinyarwanda bashobora no gukurikirana aho baba bari hose sibyo nka biriya byo kuvuga buriya yagerageje buriya numvise ukuntu avuga agomba kuba nta n'ijambo na rimwe yari azi imbere y'uko wenda aza biriya byo kuvuga cyane ntabwo ari cyane ntabwo Ikinyarwanda cyane kibaho icyo ni Ikinyarwanda cy'ahandi cyo hanze y'imipaka bavuga cyane cya murabyumva cya na ca murumva itandukaniro nta cyane keretse uvuga gucana to light fire then uvuga gucana ariko ibya cyane ni cyane hari abandi njya numva bavuga ntago ibaho ni ntabwo urabyumva ni ntabwo cyangwa abandi bakavuga ngo guhereza ngo namuhereje yampereje urwo ni ururimi rundi rw'ahandi rutari urw'Ikinyarwanda uvuga guha umuntu guha mpa namuhaye ntabwo ari namuhereje icyo ntabwo ari Ikinyarwanda ni Ikinyarwanda cyahinduwe gituruka hirya no hino hanze y'u Rwanda guhereza nta guhereza CDS nabikubwiye mujye mwigisha Ikinyarwanda no mu forces zacu na IGP n'abandi indimi zivugwa mushaka kubigoreka kubera ko ashaka kumvikana muri ba bandi ba vibes mwakunda vibes icyo ni ikindi kibazo ntabwo nakijyamo ariko bajye banoza ariko numvise mubagejeje kure numvise bavuga bazi no gusakuza
ndetse banza bazi no kwivuga. Nigeze kumva ibyo wavugaga mu kanya, kwivuga murabizi? Baze kumenya Ikinyarwanda biragenda biza, ubwo mukomerezaho. Ibyo rero reka mbishyize uruhande. Ibijyanye n'itorero mwabivuze, murabyumva, ni byiza. Itorero ibereyeho kugira ngo abantu, cyane cyane igihugu cyacu, nitwe bireba, nitwe twabihisemo, abantu bahure, bige umuco, bige indangagaciro, bige ibintu byinshi bitegura abantu guhangana n'ubuzima butandukanye aho waba uri hose ku isi. Ugahangana n'ibyo ushingiye ku muco wahawe n'igihugu cyawe. Umuco burya umuntu, umuryango, igihugu bibaho bishingiye kuri kamere y'uwo muntu, y'umuryango n'igihugu. Ibyo rero kugira ngo bigende neza ndetse bigirire akamaro abantu ku giti cyabo, bigirire akamaro imiryango, bigirire akamaro igihugu, bibamo inyigisho, bibamo ubwenge, bibamo kumenya. Abantu bose bavukana ubwenge. Ku bwenge ukubakiraho kumenya. Ubwenge bwaba bukurimo butuma umenya iyo ushakishije kumenya. Nanone kugira ngo bifate biterwa n'abantu guhitamo. Urahitamo. Ni nk'uko mwahisemo kuza hano. Ubu mwaje hano kubera ko mwahisemo, hari icyo mwashakaga. Ntawabakoreshejeho ingufu kugira ngo mube muri hano. Nimwe mwabihisemo muraza. Ufite icyo mwashakaga. Uko gushaka rero mwashaka kumenya. Mwashaka kumenya ibibareba, ibireba abantu n'ubuzima bwabo, ibireba umuco, ibireba imyifatire ituma abantu batera imbere uko bikwiye, amajyambere. Ikindi kugira ngo ibyo bifate bigirire akamaro imyifatire navugaga, kugira ngo abantu bose mu ndimi zose iyo uvuze discipline barabyumva. Discipline ni ngombwa. Discipline niyo iguhitishamo icyo ushaka n'uko ugikora n'impamvu. Ndetse discipline ikakuyobora, gatuma muri kwa guhitamo ugira ibyo uhitamo bizima.
kubaha, kwiyubaha, na kwa gushakisha kumenya discipline. Iyo ufite ubumenyi byongera agaciro kuri bya bindi wamenye. Discipline ni ngombwa. Discipline ituma utava ku ntego ngo ujye mu bindi bintu, harimo noneho nibitakubaka ahubwo bishobora kugusenya. Discipline ni ngombwa. Buriya niyo mpamvu no kuza kwigira hano muri aya mahugurwa muri iri torero, uko mumeze, uko ibyo mwavuze mwize muri hano ni iki, ni ibigushyiramo discipline. Ubishaka rero bimugeza kure. Ubisuzuguye ntabikurikize uko bikwiye, wenda bikugeza hafi bikarangira. Ariko discipline cyane cyane mukiri batoya mwebwe rero.
iki gihugu cy'u Rwanda n'Abanyarwanda cyavuye kure, kirimo ibice bitandukanye. Hari u Rwanda rwa mbere y'ubukoroni, ndetse u Rwanda mbere y'ubukoroni njye nibwira ko ruruta u Rwanda nyuma y'ubukoroni, aho ubukoroni bubereye. U Rwanda rwa mbere y'ubukoroni ruruta u Rwanda rwo mu bukoroni, kuko ubukoroni bwaraje buhindura abantu, biriya byose Bizimana yavugaga cyangwa abatugejejeho byinshi batugejejeho, umukobwa n'umuhungu, biriya byo gusakuza, byo kwivuga, byo guhiga, biriya byubaka abantu. Ubukoroni bwaraje burabisenya. Turabyemera, ibintu byiza nk'ibyo birabura, tujya mu bindi. Ibyabo baje